Murakoze kuba mwese mukumva inyota uyu munsi. Tumenyesha ko radio inyota yumvikana buri kuwa gatandatu guhera saa mbiri kugeza saa tatu z'i Kigali mu Rwanda kuri Shortwave ku murongo w'ibihumbi 12,655 kHz muri bande ya 16. Nanone radio inyota yumvikana amasaha 24/24 kuri internet ku murandasi wayo wa radioinyabutatu.org no kuri site y'uri inyabutatu RPRK iharanira igeragezwa ry'umugenda w'itegeko nshinga ariyo inyabutatu.org. Radio inyabutatu nanone yumvikana ku matelefoni agendanwa, amatelefoni atishyurwa, amatelefoni akaba ari ayangaya akurikira. Ni ukuvuga ngo telefoni ya mbere niyo mu gihugu cy'Ubwongereza ariyo +44 0333 00 10 38 98. Umurongo wa kabiri ni uwo muri Amerika +1 712 43 57 97. Tubutse ko imirongo ntishyurwa ku bantu bari muri Amerika, muri Canada, mu Bwongereza, muri Mubiligi no mu Bufaransa. Mu bindi bihugu iyo uhamagaye kuri iyi mirongo uba ushobora kwishyura amafaranga make make. Radio inyabutatu rero ikiganiro cy'umunsi twateganyirije kikaba ari ikiganiro gifite insanganyamatsiko igira iti umuryango Uburayi Union Européenne wemereye amashyaka ya opposition nyarwanda kwigaragambya imbere y'icyicaro cyayo yamagana ivugururwa ry'ingingo y'101 y'itegeko nshinga y'u Rwanda, bikaba bigamije kwereka abanyarwanda bari mu Rwanda ko amahanga azi neza ingoyi ibaboshye, ko badafite ubwinyagamburiro, ko nta utabona ko Paul Kagame abashyiraho agahato ko gusaba ko ari we wagumya kuyobora nyuma ya 2017. Izabatsiko megiriti irekurwa rya General Karenzi Karake Sintsinzi. Ababibona nk'intsinzi bameze nk'uwikirigita agaseka. Uranyumva wowe? Halo. Ndakumva gatanu kuri gatanu Jackson. Ya, ushobora kusubiza uwo munyepolitiki waruduhaye? Reka nakwinjiriwe. Urakoze cyane, nge ni Kabalisa Pacifique. Abantu umuyobozi w'ishyaka rya PDP Imanzi ryashinzwe na Bwana Deogratias Mushayidi. Urakoze cyane Bwana Kabalisa. Bwana Kabalisa, niki cyabazinduye uyu munsi? Ese iyo myigaragambyo mwazindukiye uyu munsi igamije iki? Ibindi bikorwa byabazinduye ni ibihe? Urakoze cyane. Twazinduwe mu by'ukuri no kwamagana iriya kinamituro yo kubera i Kigali ryo guhindura ingingo y'101 y'itegeko nshinga, hagamijwe gusa kugira ngo Kagame akomeze abungire ubutegetsi. Mu by'ukuri twebwe dusanga ari igikorwa cy'ubwiyahuzi, kandi ubwiyahuzi butariho umuntu umwe, ko n'ubwiyahuzi bwo gushaka kumara Abanyarwanda, kubera yuko ingoma zagiye zibanzira ziriya iteka zagundira ku butegetsi, ugasanga zirusha Abanyarwanda mu bwicanyi, ugasanga igihugu gifite imiborogo. Twaje rero n'ubundi kugaragariza amahanga, kuko turi hano imbere y'ibiro bya komisiyo y'Uburaya, kandi komisiyo ya Union Européenne iri mu batera inkunga igihugu cy'u Rwanda cyane mu bijyanye n'imiyoborere myiza. Turabereka rero ko gusimburana mu mahoro ku butegetsi ari inkingi ikomeye ya demokarasi. Ntabwo rero ari n'ibintu abantu bagomba gutekerezaho
cyangwa kujinama kugundi ubutegetsi n'amakosa nta mpamvu rero gutumwanya abantu batekereza kugukora amakosa. Urakoze cyane Bwana Kabalisa. Ese urumva ayo makosa Perezida Kagame arimo gukora yo gukorera kudeta itegeko nshinga ry'u Rwanda, kuko nta ngingo n'imwemera kongeza manda za Perezida mu by'ukuri niyo mpamvu byitwa kudeta. Uribaza yuko ari ye mpamvu motive ituma yumva ko nta bundi buryo agomba kubera kudeta itegeko nshinga? Impamvu ya mbere ni uko adashaka kurekura ubutegetsi. Igituma adashaka kurekura ahanini nakirebera mu gutinya wenda ingaruka zamubaho aramutse ari ku butegetsi. Ingoma ya Kagame umunyarwanda wese ukurikira yarabibonye, yaranzwe no guhonyora uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Ntekereza rero ko wenda yibwira ko aramutse ari ku butegetsi yabazwa ibyaha byose yakoreye Abanyarwanda bamaze kwica ni benshi n'abo ahejeje mu buroko. Ngira kubwiye ko mpagarariye ishyaka rya Deogratias Mushayidi nk'umuntu ushinzwe inyandiko na informasiyo. Deogratias Mushayidi hari muri abo yafunze agakatira burundu, hari ba Victoire Ingabire yakatiye imyaka 15, hari ba Niyitegeka nabo yakatiye indi myaka myinshi, hari none abo yagiye yica abavuga twavuga ba Rwigara Sinapore ya Mucuruzi wari uzwi, hari ba Kayitare uriya musirikare wamurindaga, hari n'abandi benshi batanamenyekana. Ibyo byose rero ni ibintu bimutera ubwoba harakumva ko aramutse arekuye abantu babimubaza. Ikindi indi mpamvu nge mbona ni iy'Abanyarwanda ubwabo, arabafata akabasohora mu muhanda buri muvuge ko munkeneye bakabyemera. Ubirebera inyuma akaba yagira koko ataba abaturage baramushaka, ariko se Abanyarwanda bafitiye uruhe rw'inyagahamburiro rwo guhakana icyo abasabye. Buri wese atinya ko yamugenza nk'aho wose navuze agakurikira buhumyi ibyo amusabye. Kandi si ubwa mbere Abanyarwanda bashorwa, abaturage b'u Rwanda bashorwa mu bikorwa bibi, kuko no muri 1994 byaragaragaye ingoma mbi yabashoboye mu bwicanyi. N'uyu munsi rero icyo dushaka kwamagana hakiri kare ni ukwanga ko ingoma ya Kagame yakongera kubashora muri ubwo bugizi bwa nabi, muri uko gusubiranamo gutuma bayigurana. Urakoze cyane Bwana Kabalisa Pacifique. Urakoze nawe Jackson Munyaragwe. Urakoze Bwana Jackson kandi akazi keza. Okay, mugira Imana. Mushobora kwibwira abumva radiyo Nyabutatu? Mwiriwe. Ego. Mwakwibwira abumva radiyo Nyabutatu n'icyabazinduye kugira ngo mujye myigaragambyo? Turasohoza abumva radiyo Nyabutatu, ni Padiri Thomas Nahimana na umuyobozi w'ishyaka Ishema ry'u Rwanda. Ishyaka ryanjye rikaba ryaharana ntoranyije mutari rero umukandida mu matora ataha y'umukuru w'igihugu mu mwaka w'2017. Tukaba duteganya no kujya mu Rwanda umwaka utaha ku itariki ya 28 z'Ukwambere hejuru 2016. Ubu rero icyanzize dufatanya n'abandi kirumvikana kuko abahamagaje imyigaragambyo tugamije kwamagana ubushake bwa Perezida Paul Kagame n'agatsiko ke no guhindura itegeko nshinga, cyane cyane mu ngingo yaryo y'101. Iyo ngingo ivuga ko umukuru w'igihugu atagomba kurenza manda ebyiri z'imyaka 77. Ariko umaze imyaka irenga 20 ku butegetsi akaba ashaka guhindura iyo ngingo kugira ngo akomeze noneho yibere umutegetsi utazi ubwoko bwe, niba ari umwami ariko si umwami. Abandi b'u Rwanda tuzi uko bahagazeho, tuzi uko bafatira imburanaga, wese umwami. None nta kantu ko umukuru w'igihugu kubera ko itegeko nshinga rimugenga arashaka kurisuzugura. Ariko ifatanya n'abandi ngo twamagane ubwo bushake bwo guhindura u Rwanda ikintu tutazi icyo ari cyo. None Padiri Thomas, wowe nk'umunyapolitike ndetse w'umuyobozi w'ishyaka, uribaza yuko ari iyihe mpamvu ituma Perezida Kagame ashishikajwe we na FPR guhindura itegeko nshinga, bigaragara ko bitari no mu nyungu z'abaturage, biri mu nyungu ze bwite? Ni izihe mpamvu mutekereza mwibaza ko arizo zituma abikora, mwamenyesha Abanyarwanda? Impamvu ntabwo ari nyinshi ziragaragara, ntabwo ari impamvu z'ineza y'Abanyarwanda nk'uko namwe mubivuze, ni impamvu z'inyungu ze bwite ku giti cye. Impamvu
urakoze cyane bwana Padi Thomas Nahimana. Alo, ni kuri radio Nyabutatu, mushaka kwibwira bumva radio Nyabutatu? Nitwa Joseph Ngarambe, muraho ndani mbanze basuze. Muraho bwana Joseph Ngarambe. Muraho reka mbanze mwibwire nk'uko nisabye. Nitwa Joseph Ngarambe, ni umwe mu banyarwanda RNC. Birumvikana ko abanyarwanda benshi bajya banakubona banakumva ku mwari yatandukanye isobanura ibibazo bitandukanye cyane cyane iby'ubukungu bw'u Rwanda. Bwana Ngarambe, ni iki cyabazinduye ku ngoro y'Inteko Ishinga Amategeko y'Uburayi? Murakoze, uyu munsi twazinduwe cyane cyane dufite za gahunda nyinshi ku minsi nk'ibiri n'itatu ndetse ariko gahunda y'uyu munsi, gahunda nyamukuru kwari yari imyigaragambyo, kwari ukuza kwamagana umushinga leta ya Kigali ifite wo guhindura itegeko nshinga hagamijwe kugira ngo Kagame abe perezida wuzuherezwa. Ibi bintu twarabyamaganye kenshi kandi twiyemeje no kuza uyu munsi kubyamagana ku ngoro nkuru y'umuryango w'Abanyaburayi, umuryango ufatiye runini irya leta cyane cyane mu rwego rw'imfashanyo, tukaza kubabwira yuko uwo muntu bafasha agiye kwica itegeko nshinga ku bushake kandi akaba yashyira igihugu mu makuba. None mateganya yuko ibihugu bimwe mu bigize umuryango w'Uburayi nibifata ibitekerezo by'abatavuga rumwe na leta nk'ibyabyo bikabuza Kagame guhindura itegeko nshinga akanga akarindura, kuko ubusanzwe azwi nk'umuntu w'intagondwa. Bizagira izihe ngaruka ku buzima bw'igihugu, Bwana Ngarambe? Ingaruka ni nyinshi. Ntekereza ko umuntu atagenda kure yareba mu mateka y'u Rwanda, aho ubutegetsi butangiye buhinduka uko bikwiye, igihe cyageze noneho bugahinduka nabi, bigahitana ubuzima bw'Abanyarwanda, bigasenya igihugu. Urugero umuntu yatanga rutarurwa kure cyane ni impinduka yabaye muri 1959 igaheruka ubwami, hakajyaho ubutegetsi bwa Repubulika. Muzi ko byahitanye Abanyarwanda benshi, si ibyo kwishimirwa, ni ibintu umuntu aba agomba kwirinda. Ubutegetsi bukagira ukuntu bugomba guhinduka mu mahoro, bityo Abanyarwanda ntibahaguye n'ibikorwa by'Abanyarwanda bisenyuke. Muri za 1973 habaye kudeta Habyarimana Paul Kayibanda, naho hari habaye ikintu cyo gushaka kwiyongeza ubutegetsi bahinduye itegeko nshinga, niba mubyuka neza. Yego, turabyibuka. Kiraba abayikoze baza no kwica abanyapolitiki benshi cyane bo muri Repubulika nyine yari itegetswe na Kayibanda Gregoire, nabo ubwo yamuhitana na bamwe mu bavandimwe. Ibyo gushimwa ni amahano, ariko ni icyaha cyo guhindura konstitusiyo nacyo kiba gihari. Abamwishe nabo birumvikane yuko mu kwica abantu bangana batyo bitera igisebe igihugu cyose, bibabaza imiryango yabo, ariko bibabaza n'u Rwanda rwose, cyane cyane ko abo bantu baba bari abayobozi, abo bantu baba badakwiye kwicwa. Bityo rero
muto hindutse neza n'amakuba menshi twagiye duhura nayo akagira ingaruka zitagingano yajya ataba mirongo icyenda mirongo icyenda na kane nawo muribuka ko perezida wa runa yavuyeho yishwe yishwe nta na constitution yari yarashyizeho imubuza gukomeza gutegeka ubuzima bwe bwose ariko uburambe bwe ku butegetsi buri bwateye ibibazo na byo ubwabo kuko harimo amacakubiri mu banyarwanda amacakubiri ashingiye ku turere amacakubiri ashingiye ku moko amacakubiri ashingiye mu gucuranwa ibyiza by'igihugu gutinda rero ku butegetsi hari ayo macakubiri yose bituma arushaho kwiyongera akarushaho kugihukana ubukana bushobora guhitana ubuzima bw'abantu bugahitana n'ibyiza by'igihugu niko byagiye bigenda rero muri uku n'iryo kingurano ryose kagame rero yari yagiyeho mu buryo nabwo butari bwiza ariko byibuze bariyemeje kuzubahiriza constitution noneho dore igihe kirageze kandi iyo constitution ni efuperi ubwo yari yarayishyizeho rwose ishyirije imbaraga zayo zose ivuga ku ngo ntawe ugomba kwikanyiza ku butegetsi ntawe ugomba gutuma nk'ibyagiye biba muri ayo mateka amaze kuvuga biro noneho dore nk'aho guhumbya bati abanyarwanda bose baragushaka ibyo ni mu by'ukuri twagiye twumva muri izo repubulika zose tuzi rero yuko ingaruka zabyo ari ingaruka zikomeye zishobora guhitana abantu zishobora guhitana ibintu ikaba ariyo mpamvu twiyemeje kuryamagana twivuyunga kugira ngo turamire igihugu mukaba mubona ari iyihe mpamvu ituma itegeko nshinga ry'igihugu perezida Kagame ashishikaje ko rihinduka mu nyungu ze bwite zitari mu nyungu z'igihugu ni izihe mpamvu mwe nk'abanyapolitike mukeka ko zaba zituma ashaka gukora icyo gikorwa impamvu za mbere umuntu abona ni byose ni ku nyungu ze bwite birumvikana ariko impamvu za mbere ni iz'ibyaha bikomeye yakoze ibyaha mukunze no kuvuga kuri radiyo nyabutatu nkabanabibare mbonera n'akanya ko kuyashinga ubutwari mugira ubutwari abatangabuhamya bagize bwo kuvuga ibyaha rwose ntacyo basize inyuma ku gihe kuko ni ku bwiyunge buzashoboka mu gihe umunyarwanda azamenye ukuri ku byamubayeho bigomba gutangira nyine mu kwiyemeza umuntu wese uzi ibyabaye haba ibyabaye ku batutsi haba ibyabaye ku bahutu akiyemeza kubivuga twese dufite inshingano yo kubikora kandi tugerageza kubikora mbere n'uburyo bwo kubashimira igituma rero kagame mbigarutse igituma kagame ashaka kuguma ku butegetsi ubuziraherezo kagame yakoze amahano yose niwe wari uyoyoboye amahano yo kwica abaturage yo kwica abahutu muri za kongo yo kwica abatutsi ngo kugira ngo wenda hagire ibiba nk'abagugwe byoje wenyine birumvikana ariko harimo abujije nko kwica abantu imbere b'abanyapolitike kugira ngo habemo gusubiranamo nk'uko byageze kuri bagatsisi nk'uko byageze kuri bagatabazi n'abandi nko kwica abakuru b'igihugu b'u Burundi nabyo bikaba byaraduteje ingaruka byaragize ingaruka zikomeye cyane ku Burundi no ku Rwanda amaraso akameneka kwica abaperezida b'ibihugu byombi nyuma y'uko hari hashize nk'amezi atandatu gusa umuperezida watowe ku buryo bwa demokarasi ari we Ndadaye nawe yishwe gutera ayo makuba rero mu karere n'ibindi byaha bikomeye agiye akora hanze kwica abakarege kwica abandi banyapolitike hanze ibyo byaha byose aregwa azi neza yuko atari perezida abajije benshi bamubona uburyo bwo kumubaza bakamuhamagara mu nkiko afite ubwoba bw'amabi yakoze akaba yifuza gukingirwa n'umurimo w'ubuperezida ibyo rero tugomba kubikunda kuko nabyo bigira ingaruka nk'uko nagiye mbivuga tugomba kubyanga ibyo byose ari amabi yakoze ari ukwica abantu ariko ari no gusahura igihugu yasahuye n'igihugu umuntu wasahuye igihugu amadeni angahe inzu zitagengano amafaranga atagengano yasahuye igihugu yishe abanyarwanda bityo rero arashaka kuguma ku perezida kugira ngo akomeze kumukingira akomeze kugira icyo bita imunite ya urakoze cyane Bwana Ngarambe ndagushimiye imbere ya mvadi nyabutatu imyigaragambo ikomeje kujya mbere ya turabumva Ruyenzi turabumva ndakumva gatanu kuri gatanu imyigaragambo ararahe abo bakame yaba
Ya muvandimwe meza ni Jackson Munyerago kuri radio Nyabutatu ubu turi handire cy'abanyarwanda bose barakurikiranye. Ya twifuza ko mwabwira abanyarwanda icyabazinduye kubera iki mwahisemo kujya kwigaragambiriza imbere y'inteko nkuru y'abadepite y'umuryango w'ubumwe bw'Iburayi i Bruxelles mu Bubiligi. Ese iyo myigaragambyo igamije iki? Ese niki abanyarwanda bayiteganyamo? ya rakoze cyane Major Micembero. None se mu byukuri biragaragara ko itegeko nshinga murimo guharanira ko ritakorwaho ririmo guhindurwa mu nyungu bwite za Perezida Kagame na FPR nk'uko mubivuze, abanyarwanda bagira icyizere cy'uburyo nibura ibi bikorwa murimo gukora byo kwigaragambya ko babyungukamo byatuma wenda bakira iki gitutu bashyizweho na Leta ya Kagame? Kana neza gahunda guhindura konstitusiyo yagenda iko mbibona yararangiye ko FPR yakoresheje inguzanyo ya Leta ya Kagame kugira ngo abonye ibipfunya gushinga amategeko y'u Rwanda yemeje ko ikomeza ejo kino n'abatakaga opozisiyo ni kubyamagana no guhamagara inshuti z'abanyarwanda kugira ngo bidufashe mu rwego rw'urugamba rurerure. Ariko rero nyine niyo FPR yavugitse ibintu bizaba yanabikora igomba kuzabikora yigoye. Icyo ni kimwe. Ikindi guhindura itegeko nshinga mu by'ukuri nta kibazo cyakabayemo, ariko igihe rihindura mu nyungu z'umuntu nk'aho ukuntu ari ubivuze niho biba ikibazo. Abanyarwanda bavuze bati bakabivuga ariko ku buryo bivuye ku mutima w'anama wabo bakabivuga hari uburyo bugaragara ko koko byavuzwe n'abanyarwanda konstitusiyo yahindurwa mu nyungu zabo nabo bakabaha ibitekerezo by'icyo ngicyo. Ariko rero nuko bimeze abanyarwanda bazigeze mu zagiye ijwi ryabo ayo demokarasi yabo nta binyagambo ruriho tuzakomeza kubigenosa nicyo dushoboye ubu ngubu kandi media bakoresha uburyo bw'ipasifike bushoboka dukangurira abanyarwanda kandi ntidushidikanya yuko abanyarwanda baramutse babyumvishije neza kandi bagenda babyumva badashaka kubwira ikitubwira ko batabwira FPR bati ibi ngibi ntabwo tubishaka ntabwo tuzatuma ibikorwa byacu bikorwaho ibyo mwadukoreye birahagije bikeka ko abanyarwanda kuramba tuzakomeza kuyatubegera tugeze ifite y'u Rwanda yari naho tushobora kuzagikita n'ubwo FPR yemera ko umugambi ugejeje kuri. Ya nagushimiye cyane. Niki wavuga kuri imyigaragambyo irimo kubera mu Bubiligi yamagana itegeko cyane?
Nagiye ngushimire cyane rwose kubera uhawe ikaze ku radio inyabutatu Professor Charles Kambanda. Murakoze cyane kwa bantu mwiye. Professor, niki ushobora kuvuga ku cyemezo cy'umucamanza wo mu Bwongereza cyo kurekura General Karenzi Karake warafatiwe ibyaha by'ibashinyo inyokomuntu yakorewe mu Rwanda? Mbere na mbere nubwo gifata nk'aho ari icyemezo cy'umucamanza, mu by'ukuri ntabwo ari icyemezo cy'umucamanza, ntabwo ari ikintu umucamanza yagezeho, ahubwo ni divizio cyangwa ubushinjacyaha bw'Ubwongereza bwasabye umucamanza ko yarekura Karake Karenzi, kubera ko Karake Karenzi aregwa ibyaha byakorewe hanze y'Ubwongereza, mu gihe Ubwongereza bwo budafite uburenganzira, budafite ububasha bwo kuburanisha imanza za ibyaha byakorewe hanze y'igihugu cyabo. None bakavuga ngo kubera ko bo badafite ububasha bwo kuburanisha imanza z'ibyaha byakorewe hanze y'igihugu cyabo, ntabwo batanga umuntu kongera kuburanishwa ibyo byaha, kubera ko Kiki yakoze ibyaha mu Rwanda cyangwa no muri Congo, ntabwo bashobora kumutanga muri Espanye kubera ko bo batamuburanisha. Noneho icyo gihe umucamanza amaboko ye yayisuye, bahise bayafunga kubera ko ubushinjacyaha bwo mu Bwongereza aribo bwagombaga gusaba umucamanza gutanga keke muri Espanye, bo bwahise buvuga buti ntabwo tuzakomeza n'uru rubanza kubera ko twabivanye, ntabwo tukiri parte y'uru rubanza. Bavuga ngo umucamanza bahise bamufunga amaboko, nta kintu ashobora kongera gukomeza gukora, nawe akagitavuga ati niba none ibi umusatsi nta kundi, kubera ko njye umucamanza sinshobora kuba umushinjacyaha mu rubanza mbere y'umucamanza, mu gihe atari umushinjacyaha ntabwo ashobora gukomeza n'uru rubanza. Nuko akagitavuga ati niyo muvuze nuko njye nta kundi, mumurekure agende mu Rwanda. Ariko noneho ikibazo cyavuze nacyo nakomeje kubwira abantu ni uko mu mategeko ziriya arrest warrant zasohotse kubera itegeko ry'umuryango w'ubumwe bw'u Burayi, ni ukuvuga ngo amategeko agomba gukurikizwa mu bintu y'urubanza ntaba ari amategeko y'igihugu cy'Ubwongereza, ni amategeko y'umuryango w'u Burayi areba icyo kibazo cyo gutanga abantu baba basabwa n'ibindi bihugu. Itegeko ry'umuryango w'u Burayi rirabivuga neza ko amategeko y'umuryango niyo ari hejuru y'amategeko y'igihugu runaka. None mu itegeko rireba gutanga abantu bafite ibyaha bazwa mu bindi bihugu n'itegeko ry'umuryango w'u Burayi rirabivuga terema ko nta yindi nzitizi igihugu gishobora kwitwaza kwanga gutanga umuntu ngo bazwa n'ikindi gihugu, bagombye kumutanga batitaye kubera ko ngo ibyaha abazwa ntawe yaburanisha mu gihugu cyabo. Icyo bise twita primase, ni ukuvuga ngo amategeko y'umuryango n'ay'ikirenga ntabwo ushobora kubitwaza tekinikalite ziri mu mategeko yawe y'igihugu kubuza akazi kuri umuryango gukora. Noneho Abongereza bashingiye ku tegeko ryabo, ntabwo bashingiye ku tegeko ry'umuryango w'u Burayi kugira ngo barekure Karake. Bivuze ko bishe amasezerano bafitanye n'umuryango w'ubumwe bw'u Burayi wo guhererekanya, wo gufata ibinyabyaha no kohereza mu gihugu cyabasabye. Abantu Spaini yahise isaba urukiko ko wahita rutanga itegeko ko keke atava mu Bwongereza, akomeze kuba mu Bwongereza mu gihe bari gukora apiri mubujurire. Kuko nakomeje kubivuga, buriya bujurire buzajya mu rukiko, uyu rukiko rubashyiriweho umuryango w'u Burayi.
none ubu imanza zo zitagiye muri iyo rukiko zifitanye isano n'uko ibihugu byakoresheje amategeko yabo aho gukoresha amategeko y'uwo muryango uwo muryango iyo rukiko bahise ruvuga ati nta gihugu na kimwe cyemerewe gukoresha amategeko yacyo ni ukuvuga ngo niba Karekeke atarava mu Bwongereza nta kabuza ko urukiko rwo muri Burayi ruzahita rutegeka Ubwongereza gutanga Karekeke muri Spain kugenda kuburanisha kubera ko impamvu batanze zitandukanye n'itegeko y'uriya muryango hari sinario zibiri hari kuba Karekeke deja yaragiye mu Rwanda ntabwo bizabuza urukiko Spain kukurikira na kiriya kibazo mu rukiko kugira ngo urukiko rw'i Burayi rwemeze ko Abongereza bakoze n'agahomamunwa bitandukanye n'amategeko nibabona icyo cyemezo cy'urukiko uwo muri w'i Burayi cyemeza ko Abongereza bakoze amakosa mu kimurwanda rwa Keke icyo gihe bivuze ko na Keke ubwe igihe azasubira mu Bwongereza azafatwa kubera icyo gihe hazaba hari itegeko hazaba hari itegeko cyemezo cy'urukiko rw'uwo muryango w'i Burayi ikindi kintu niba Keke deja yaragiye mu Rwanda bariya abantu bakavuga ngo icyemezo cy'urukiko rw'uwo muryango w'u Burayi bivuze ko aho u Rwanda ruzaba rukomeye cyane kubera ko abajenerali bose babazwa bashakwa na Spain none bazaba bafite icyemezo cy'urukiko rw'i Burayi kibabuza kujya cyangwa nibajya mu Burayi bafatwe tunavuga ngo urubanza rwa kane rwa Keke ntaba ari impfabusa nubwo ashobora kuba yaragiye mu Rwanda deja ariko ahubwo bishongera imbaraga mu gushakisha bariya bajenerali mu muryango w'ibihugu by'i Burayi kubera icyo gihe bazaba bashingira ku busabe bwa Spain aho bazaba berekana kiriya icyemezo cy'urukiko rw'i Burayi niba koko niba Keke atarasohoka aracyari mu Bwongereza niba akiri mu Bwongereza bivuze ko iyo sinari yari bivuze ko Keke azakomeza kuba mu Bwongereza kugeza icyemezo cya nyuma gifashwe na gutyo dukurikije imanza zagiye zikingwa kubera iriya prinsipo ya primase nahamwe nta bishoboka ko Keke azamurekura ahubwo bazategeka urukiko rw'i Burayi ruzategeka ko Ubwongereza butanga Keke akagenda kurisobanura muri Spanye urakoze cyane Professor Charles Kambanda hanyuma ku kibazo cy'uko umucamanza amaze gutangaza ibyo ngibyo by'irekurwa rya General Karenzi Karake agatanga amasaha 48 kuba yavuye mu gihugu cy'Ubwongereza Perezida Kagame yahise asohora itangazo inyandiko kuri Twitter ku rubuga rwe rwa Twitter agira ati ukuri kuzaguma ari ukuri Minisitiri w'Ubutabera avuga ko rwose ari intsinzi ku Rwanda yuko ngo n'abandi basigaye 39 bakwiye guhanagurwaho ibyaha ndetse anavuga ko ikibazo cyaka ibyaha karenze aregwa ngo biri political motivated ngo n'ibibazo bya politiki niki ushobora kubivugaho mu ncamake Professor Charles biriya no kubesha abanyarwanda kubera ko ubusabe bw'umushinjacyaha bwo muri Bwongereza akaba aribo urukiko rwashingiyeho kurekura Keke babivuze mu buryo budasuzuguye bavuze bati ibyo bisaba ntawe bihuriye n'ibyaha Keke yahoze ibyaha byo byahari arabibazwa ariko twebwe icyo bidashobora gukora ni ukumutanga muri Spanye kugenda kuburana ibyaha twebwe Abongereza adashobora kuburanya amategeko yacu kubera ko byakorewe hanze yandirika amenyeri y'Ubwongereza bakongeraho bakavuga bati ntawe bihuriye na manda yafatiweho nta kibazo dufite ziracyari valide ariko twebwe dushingiye gukorera ko itegeko ryacu ryatwemerera kuburanisha umuntu wakoze ibyaha kuburanisha umuntu uregwa ibyaha byakorewe hanze y'Ubwongereza ni ukuvuga ngo leta y'Ubwongereza itangazo basohoye bari
komisiyo ishinzwe kuburanisha gushinja ibyaha bavuze kirema ko nta muntu n'umwe ugomba kuvuga ngo arrest warrant ziriya ntabwo ziri valid ikindi ko nta muntu ushobora kuvuga ngo ibyaha aregwa keke nta shingiro bifite babivuze neza mu itangazo batanga sinumva ukuntu perezida w'igihugu n'abaminisitiri bashobora ahubwo kugenda kubesha mu gihe hari n'itangazo rivuze neza bakabesha abaturage kereka nibo bafite inyungu zo kuyobya abaturage kubesha abaturage kubagumisha mu munisipa. Ya ndagushimiye cyane Professor Charles Kambanda ni utsamba dinya utatuko Professor Kambanda ari umwarimu w'amategeko muri Amerika akaba n'umwunganizi mu manza zitandukanye ku bantu batandukanye. Urakoze cyane Professor Charles. Urakoze cyane. Ya ibintu bihagaze bite bimeze bitanga imyigaragambyo? Imyigaragambyo iracyakomeje mugana ariko ingongo ngo zindi zagaragaje nakomeje. Ndagira ngo mwishe gato imyigaragambyo ukomeje kugenda hano imbere na aeroplane. Ego. Ya turabumva cyane. Ndakubaza gatanu kuri gatanu ndagira ngo weze kandi abanyarwanda baturutse mu bihugu bituranye n'Ububiligi baje kuri imyigaragambyo kangwe waje avuye mu Buholande akubwire icyamuzumviye kugira ngo akandagize abakino b'Ububiligi uza kwamagana muri gitugu. Ego. Halo muri kwira Nyabutatu iri andirect mushobora kuyibwira bumva Nyabutatu mukabwira n'impamvu mwaje kwitabira imyigaragambyo irimo kubera imbere y'ingoro y'umuryango w'umwe bw'Uburayi. Nitwa Prosper ntuye mu Burundi, naje nk'undi munyarwanda wese ku mpamvu ebyiri. Iya mbere ni uko tugomba kurwanya ibintu biriho birari hakurya byenda guhindura itegeko nshinga kugira ngo Perezida Kagame akomeza ku butegetsi. Icya kabiri ni ukugira ngo tuvuge akarengane abanyarwanda barimo. Iyo myigaragambyo rero ni ingirakamaro ku mpamvu nyinshi. Impamvu ya mbere ni ukugira ngo twereke abanyamahanga cyangwa se Ababiligi cyangwa se Union Europeen ko hari ibintu bibi cyane biriho bibera mu Rwanda kandi bikomeza kuba bibi cyane. Kuza rero hano ni ukugira ngo twitorane n'abandi banyarwanda kandi turizera ko babyumvise babonye imbaraga dufite kandi bizagenda neza. Ya akarengane abanyarwanda bafite mwahagurutse muje kumvikanisha ku ngoro y'ubumwe bw'Iburayi no ku gihugu cy'Ububiligi ni akahe karengane wavuga ngo naka uyo n'abanyarwanda barusheho kugasobanukirwa? Ya nabivuga mu bice bibiri. Igice cya mbere ni ikibazo cy'uburenganzira bwa muntu buke buri mu Rwanda. Nta muntu uvuga icyo ashaka ari bwa burenganzira bw'ibanze bwa muntu droit d'expression. Ni ibintu bitakiba mu Rwanda, ibintu byabaye amateka. Hati tutakomeje kugira ngo dusakuze cyangwa se ngo dutere hejuru tubwire abantu yarushaho kuba bibi cyane ugereranyije n'iminsi. Uko iminsi igenda iba niko ibintu bigenda bikomeye. Ikindi kandi ni abantu bahora bapfa buri munsi. Uyu munsi wa none dushobora kubara tukageza abantu bageze makumyabiri bapfuye gusa mu minsi mikeya. Demokrasi nkeya uyu munsi turatanga muramutse nk'abanyamakuru bavuze neza ko
nashimishijwe nuko perezida Kagame yageze mu Rwanda ariko rero arakoresha akoresha nabi abashyiraho ibitego kugira ngo babikore ntabwo ari ubushake bwabo ntabwo ari ubushake bwabo kuko ni ibintu byinshi tugenda tubona hari abaturage baje batazi n'ibyo bagiye gukora hari abaturage bazi ngo bagiye kwiruka hari ubushize bafata karenza abasirikare bari bazi ko bagiye kwirukana abafaransa n'abadage abaturage baza hari n'abari mu mafaranga kugira ngo baze gusinya cyangwa se kwemeza mu nteko ishinga amategeko so ibi bintu byose rero ntabwo bizacika mu rwanda atari uko twe dufite uruvugiro ariko bari hari hari kugenda uruvugiro bafite uyu munsi wa none naho turamugana n'umuntu wo mu muryango wa madamu rwigara buri munsi azinduka muri shedi shedi rero icyo bashaka kumukorera turakiza abanyarwanda twese barakomeza muzuri ibyo kuzageza igihe tutazi cyangwa se no kwicwa akicwa so ibyo byose rero ni guhagukira gihe ari abahutu ari abatutsi ari abatwa twese ari tutavuze ngo ni ricakiri ni rinini tukarwanya ikibi tugaharanira uburenganzira bwa muntu kuko hakurya hariya mu gihugu kutuvamo nta burenganzira buriyo so hano rero ibyo turiho dukora hano turazi neza icyo nizeye neza nuko ejo n'ejo bundi uzumva reakisiyo bazakora bitewe n'iki bitewe n'ibyo ibyo bumvise byabere hano kandi igishimisha ni uko amashaka agera kuri atanu ishyize hamwe ayo mashyaka rero ni imbaraga no mu rwanda arahari ariko amashyaka ari mu rwanda ni amashyaka adafatika ya ndagira ngo ngushimire muvandimwe ubutumwa utanze ni bwiza kandi burumvikanye ya turabumva bwana Ruyenzi Shadrack ndakumva cyane gatanu gatanu nyiganzuye kurangira ariko hari umubwire kuvuga ya uhawe ikaze kuri radiyo Nyabutatu ushobora kubwira abumva radiyo Nyabutatu Gracias.
Yanze turabumva urakoze cyane bwana Maître Shadrack nagira ngo ushimire kubera akazi keza wakoze ufatanyije na Nyabutatu kugira ngo abumva Nyabutatu bakomeze gusobanukirwa ibirimo kujya mbere muri iyo myigaragambyo urakoze cyane bwana Jackson ari ngo mwire abumva Nyabutatu mu by'ukuri turabakunda kandi tuzakora ibishoboka byose kugira ngo tuwomunyage tugutumuhirike kuko tugomba guharanira kugira ngo amahoro agaruke mu gihugu cya gakondo u Rwanda ni igihugu tutaraga abana bacu tukora igihugu gitema basa n'ubuki u Rwanda ni igihugu tugomba guhagurukira kugira ngo kigire amahoro kandi twese amara menshi ntabwo u Rwanda ari akarima yatubwiwe n'ababyeyi u Rwanda tuzaruhuza ku mugaragaro arabesha kandi adashyikirizwa itiko umwanya we ntabwo ari hariya mu rugwiro urakoze cyane gatatu gatanu iyo urakoze cyane Maître Ruyenzi Shadrack bwana Joseph Mutarambirwa nicyo wavuga kuri iyi myigaragambyo imaze kuba mu kanya icyo navuga kuri iriya myigaragambyo ni uko abanyarwanda bagomba kumenya ko Kagame yaranze afite abasirikare be n'imbunda ze n'abamufashije araza afata igihugu abanyarwanda rero ntabwo aribo bamuhaye igihugu ntabwo yabateguye yaraziye arabafata bafata mbiri no abashyira ku ngoyi nayo niyo mateka niko ibintu bimeze kugira ngo rero azaveho we ashobora kuvuga ati nagiyeho mfashe imbunda nagiyeho narwanye namaruriwa muzaze kurwana muzaze mumureho mwafashe imbunda nk'uko nanjye ubona simbuye ubona kuyeho nanjye nagiye nkamutumura twebwe rero tukavuga duti ibyo ntabwo ariko ntabwo ariko bigomba kugenda bagomba gukoreshwa uburyo bw'amahoro uburyo bwo gukoresha la resistance pacifique ko kugira ngo bagomba gushyira hamwe bagomba rwose kuko bose arabatsikamiye ari abahutu ari abatutsi umutambamye imbere wese bamukubita rwagakoto akamuvanaho akamushyira mu buroko cyangwa akamwica ndetse akamukurikirana n'umuryango we bageze ubwo abahiriyeingari urumva rero ni uko nguko ibintu byifashe ahubwo hari n'uwavuze ati igihugu cyafashwe n'agatsiko k'amabandi yitwaza intwaro
hari uwabivuze ngo igihugu cyafashwe n'agatsiko k'amabandi, ni ukuvuga bazura ruharwa bitwaje intwaro maze bagafata icyo bashaka bakica uwo bashaka bakikora uko bashaka bagakorana n'abandi bazura n'abandi bari upfumwa bari ku isi nabo bameze nkabo. Bafite rero izo ngufu z'ikuzimu zo kuza gukandamiza u Rwanda no kurunyunyuza no kurukorera ibyamfura mbi. Umunyarwanda utarumva ibyo ngibyo sinzi ahantu ari. Urabona aba bantu b'abanyarwanda bagiye i Buruseli kujya kwigaragambya baravuga bati icyo dushaka ni uko itegeko nshinga ridahinduka, ni uko hadahinduka ingingo y'ijana na rimwe y'itegeko nshinga. Ariko ubundi birebye neza nta nubwo byanagombye kugeraho, umuntu n'umwicanyi bakomeje kuvuza induru bati yishe Rwigara, bati yishe Karegeya, bavuze n'abandi benshi ba Kabera na ba Gasakure. Umuntu n'umwicanyi, none se kuki bagomba kujya kumwinginga ngo nyamuneka wihindura itegeko nshinga, nyamuneka tonete ugende ibyo kureba ibindi ukora manda zawe nizirangira, gusumva kuko ibyo ngibyo ari byo. Umuntu w'umwicanyi ko kujya kumusaba imbabazi ngo nyamuneka wihindura, nyamuneka iriya tegeko nshinga wari warasinye rirekera uko ryakabaye ngo turagusaba turagupfukamira turakwambaza turakwinginga, urumva koko ari ukumwuka ibintu byagombye kumera ubwira umuntu w'umwicanyi ruharwa? Ntabwo ari uko ibintu byagombye kumera. Umuntu bagombye kuvuga bati vaho uyu munsi kandi umunota n'umwe ufite genda ujye mu nkiko kuko niwo ugomba kuba, ntabwo ugomba kuba uriya mu Rwiro. Iyo niyo mvugo ubundi yagombye gukoreshwa, ariko none abantu kandi ubwo baragera aho ngaho barimo kumubwira bati wihindura itegeko nshinga ntabwo dushaka kukubona wicaye kuri iriya ntebe kugeza igihe Imana izaguhamagara. Ibyo ntabwo tubishaka. Bati kubera iki? Kubera ko uri umwicanyi, kubera ko ufite ibibazo. Oya, ufite ibibazo ugomba kuva uyu munsi. Undi ese kuki wakongeraho uyu munsi wepfo? Ese kuki wakongeraho n'indi saha? Ntabwo wagombye no kongererwa n'indi saha. Uri umwicanyi ruharwa, wishe abantu b'inzirakarengane, abandi barimo kuburira mu minyururu ari inzirakarengane, nta muntu bari indwara kubera ibitekerezo byabo bya politiki. Ni uko nguko rero abanyarwanda twagombye gutekereza, umuntu yaje atyo mbese nk'uko nabivuze, nk'uko nakomeje kuvuga uwavuze ngo ni agatsiko k'abicanyi ruharwa k'amabandi amwe mabi, wagira ngo ashorewe na Satani yonyine n'imbaraga z'ikuzimu araza afata igihugu. Ni uko nguko ibintu byifashe. Kugira ngo rero tuzayipakure, ntabwo tugomba gukora nkabo, ntabwo tugomba gukoresha ibintu by'inzangano, ntabwo tugomba gukoresha ibintu byo kumena amaraso. Amaraso yaramenetse bihagije, amaraso agomba kumeneka kubera ibitekerezo bya politiki. Tugomba kubwira abanyarwanda uko ibintu byifashe. Nta kintu cyiza nko kuvugisha ukuri. Iyo uvugisha ukuri ntabwo wirirwa ujya gushakisha amagambo, amagambo ari inzana. N'ibi ngibi mvuga ntaho byanditse, ni ibintu biba binjiye mu mutwe utyo uko byakabaye. Iyo uvugisha ukuri ntabwo wirirwa ujijinganya, ntabwo wirirwa ureba hirya hino. Ibintu bizi uko byakabaye kuvuga ibyo ubona, ibyo wemera, ibyo uzi. Naho umuntu mushya agomba guhora yibaza rwose ngo ubushize navuze iki.
kugira ngo niyo niba bigenda bigahura niba adashobora gufatwa ko yivuguruje ubwo niba ufite umusaraba utoroshye naho ubundi twebwe igihe tuvugisha ukuri twebwe biratworoheye kandi uko kuri ntaho kujya uhora ari uko nguko Rwigara yarapfuye apfa mu bintu by'amaragaganya apfa mu bintu bigaragarira buri wese ko ari leta yamuhitanye kuko nta nubwo bigeze bajya gukorana nkete nta nubwo bigeze bajya kure bajya gushakisha uwo muntu wamuhitanye ibyo rero urumva ko twebwe icyo tugomba gukora ni ukugenda tugashyira hamwe abanyarwanda tukavuga tuti dore uko ibintu byifashe umunyarwanda bigomba guhinduka mu mahoro ibintu bigomba guhinduka twese tuvuga rumwe nk'uko umunyarwanda agomba kwibikira akizana akagira uburenganzira bwuzuye mu gihugu cye akabaho kubahiriza uburenganzira bw'ikiremwamuntu ibyo ngibyo umunyarwanda utabishaka kereka rwayo mu mutwe kuko nawe umuntu turamuha uburenganzira bwe niba atagushaka se nuko uzajyana na Kagame ubwo Kagame we arashaka abantu badashaka uburenze uburenganzira bwabo abo niba akeneye rwose nawe abagushaka ubwo ntawe abashaka nyine abo ngabo bazajyane nawe kuko bazaba bishimye rwose uburenganzira bwose azabubaka babwihe abagira bacakara ahubwo bamere nk'imbwa zindi mbwa bamwe bacakara bundi mucakara ni uko ibintu bizaba bimeze ariko rero twebwe dushaka ko abanyarwanda twese bumvikana tukavuga tuti hagomba kubaho uburenganzira bw'ikiremwamuntu yanze bikunze bityo abanyarwanda bakishyira bakizana mu gihugu cyabo byakomeje kuvuga ngo ntabwo u Rwanda ari akarima k'umuntu na Kagame ibyo akora murakoze abahisemo kumva radiyo nyota uyu munsi tubaye tubasezeyeho tubibutsa ko tuzaba turi kumwe namwe ku wa gatandatu w'icyumweru gitaha guhera saa mbiri kugera saa tatu z'ijoro zo mu Rwanda kuri shortwave ku murongo w'ibihumbi 17,775 kilohertz ni bande ya 16 tunamenyesha kuri interineti mwadukurikira kuri www.radioinyabutatu.org cyangwa se ku murongo wa site y'ihoro ry'inyabutatu RPRK riharanira igeragezwa ry'ubwami bugenewe gutegeka ishinga hifashishijwe regensi ariyo inyabutatu.org sugar pill.